Dusanga baramukije uyu myukira kuri channel yanjye Imana ibampera umugisha ngo nyamumvize ubutumwa mba nazanye kubabwira bene wacu Imana ijye bampezagirira ko likiri gikomeye mujya mukora ibeshi byananiye gukora shuti zazi umusaraba ariko mwebwe mujya mumviriza i video mba nazanye ubutumwa mba naje kubabwira Imana ntikazabure kubahezagira imezagiro igende itanga kaza yibazaje nkuko nanjye yampezagiye kurya Imana nanjye neza namuzabagirira neza ashaka kuba ujye kucyana ubutumwa bwanjye ufise ibibazo runaka Imana iyo wayegereje wihanye na data tuhane 100% ibyaha byacu yego turasenga ariko kamere mere ntiziye zikunda kuranduka ariko se data wanje Imana ibone ko wagerageje tuzandi umusaraba kuko ibiturwanya ngo nibifise ubushobozi ni impwe muzabanje kuba mu ijuru bene wacu noneho rero ndabwira ngo iyo wihannye tuzandi umusaraba ufise ingorane runaka hari Imana ikuraho ukibagirwa wanashaka ntubikiruka ko izo ngwano ziciyemo bitewe n'iki kuko Imana wayegereje tutazi umusaraba kubwanjye ndafite nanjye ibyo nashingira uko bane ntahe matugire neza tutazi umusaraba kare mbanze senge Imana aciri mu ijuru reka Mana aha hantu ndi Mana uhahumanure n'iminwa wanjye Mana yihumanure reka Mana umusozi cyo kuvujya gutuma Mana uzabe ukimazi uzabe uwishimwe kuri ngewe reka Mana abantu bazumva amajambo azagira ikintu abamarira Uwiteka Nyir'ingabo aba bose Mana bari mu bihugu bitandukanye hari abari mu Rwanda abari mu Burundi abari hano muri Australia yenda nababwumva barahandi handi bose uzajya bampira umugisha Mana reka rije Imana umugisha ujye nkamera nanjye kandi umugisha nanjye uvuze ubutumwa n'abajya babwumviza twese ujye duhumugisha Mana umugisha turakeneye wa Mana wo kuvuyeho sinzi Yesu Kristo umwami wacu amen bene wacu rero ngiye naje ndi nk'umuntu uje guhanura abantu amajambo nzajya mbasomera amajambo nzajya mbasomera na amajambo atwereka icyaha icyo ari cyo hari ibyo dukora kandi icyo tukakibamo twibira ngo turimo turakora neza tuduharire ko bibabaza Imana ndiduharire ko hari Imana itunenga ko tuduharire ko hari Imana ibivuga ko cyangwa kandi tuzabizira shutaza umusaraba ibyaha dukora mu gufina ibyaha dukora ntacyo twitaye ko mwabantu mwe ngiye naje kubabwira icyaha icyo ari cyo uko nanjye nari umunyabyaha shutaza umusaraba n'ibyaha byinshi nakoze ukuyemo kwica umuntu ariko byose byaba byarabaye cyo kwica umuntu ndi inosa kuri cyo ariko ibindi byaha byose nkuko namwe mubikora nanjye ndabikora cyangwa nanigize kubikora ariko noneho hari ibindi tudaharira ko ari icyaha kandi ari cyo kandi abaho umuntu rero wazize icyo cyaha tutarihana tutazi umusaraba kandi ari icyaha niba abantu ba mbere baragiye bahanwa bikajya byandikwa ukurungano rwacu ruzagenda rukurikirana ngo ruzagenda rusoma aya mandiko ese bamenye ngo Imana igize tubwira ngo iki cyaha koze si cyo kubera iki Bibiliya twe bitatwigisha ko icyamandiko yagiye yandikwa ko kibyabaye kera byagiye byandikwa hano bajya bashyiraho itariki bagashyiraho n'ukwezi bagashyiraho n'umwaka ko ibyo bintu kandi bagashyiraho n'izina ry'umuntu wabikoze bagashyiraho amazina y'abantu bishwe naho biciwe n'umwaka bakabishyira muri Bibiliya byagiye byandikwa kubera iki none byanditswe bibereho
kutwigisha tuzaza umusaraba. Reka muri iki cyaha rero uyu mugore yazize dukora buri munsi kandi tukabikora turi nahe mu mashengero. Imana tugirire neza. Ni uguharura 12 mwa abantu b'Imana mwe ibyaha dukora naho data wakwiyana ugiye kwihana utirirwa unavuga kandi ibyo byaha bizatujyana Gihonomo. Mushaka kugisha n'abana ahubwo niba naniwe muri bakuru nani kameremere karabananiye nimubwisha n'abana bakiri batoya tutubira abana iki ni icyaha uwakoze ikintu azabona ijuru ibyo kwera bitunanire kwera turavugiza Imana yego abana baratunaniye ariko hari n'abari kunatunanira twarabashyizemo iyo kode umwana akakubera ikigaba byaravuye kuri ku babyeyi erega birahari nabyo birahari bwira umwana nakwangira kwangire nyuma aho nta kimana izakubaza ariko noneho tuba toza ibyaha abana bakiri batoya. Hari ibintu tuba turakora Imana irimo batuma abakozi bana ngo bababuze bukabikorera icyo. Imana tubabarire aho nzashyika undi munsi cyangwa none cyangwa ikindi gihe ibyaha turimo turashyira mu bana bakiri impinja sha Imana tutayizera yibarirwa kandi turahura nange gukosore uribira ngo ni iki cyoroshye watugirire neza. Tujye nk'ahantu handitse ngo Miriyamu na Aroni bagira Mose ishyari. Ese sha abantu Imana kugira ngo uyu Miriyamu ahanwe kubisaba kuva muri rimwe aya mandiko ko usomye uyu Miriyamu na Aroni bagira Mose ishyari mwa abantu mwe ntago muzaba byanditse. Ese nyuma ya Miriyamu kugira musaza w'ishyari Imana mugenje ite? N'amajambo bavuze bari mu nzu tutazi umusaraba. Amajambo bavuze bari mu nzu cyangwa se bari hanze ngo Imana irabyumva. Mujye tuzazi umusaraba. Niba ndimo ndavuga ubutumwa hano nkaba ndimo ndavuga ijambo ry'Imana mbabwira musoma cyari ijuru ririmo rirambona mwa abantu b'Imana mwe ngenda babwira aya maso y'Imana areba akareba ni kuzimo. Amaso y'Imana akareba ibiri mu mutima ushaka ntunavuge gutekereza gusa to ariko Imana ikamenya ko utekereje nabi. None abana rero baravuze bavuga ari babiri ariko ibyo byonyine bivana Imana mu ijuru iza ku isi ibwira Mose ngo mpamagarira abantu murenga ukiyondi kuri n'umusozi muri 3 bantu b'Imana kweri kabisa. Byagenze gute nyuma yaho yuko abantu babiri ubona ko baravukanaga tuzi ko bavuga ndimwe uyu Miriyamu ndari mushiki wa Mose na Aroni ndumva ko bari 3 Imana yabwira ngo ni mudujya muze ku musozi hari icyo tuvugana namwe umusozi bakawugenda ko bantu b'Imana none wumvise ko Imana yabwira ngo mwebwe ndababwire hari mwebwe agiye tuzatuvugana namwe mu nzozi inzozi kurota uyu weho Mose weho tuzatwivuganira imbona nkubone. Nokubabwira ko impano yanyu siyo impano mufise cyangwa nabahaye siyo nahaye Mose muri make data tuvuye gutyo bo bari dodomye avuga ngo kandi ngo baramuneguye kuko yashatse umunyatiyopiyakazi. Ndazi ko Mose muri iki gihe ngira ngo nta mariage yakoze ibi tujya muri leta tukajya hehe icyo gihe ntibyabaye. None rero baramunegura kuko atashatse umwisiraheli yashatse umunyatiyopiyakazi ngo baramunegura
wese ubundi ngo Imana nguzajya nguvugisha ngo umunsi wonyine kombe Imana birayibabaza ngo umukozi wayo ngo bamuneguye inshuti z'umusaraba uri hose waba usenga waba udasenga wari munyamashusho turi munyamasengesho abakozi Imana twirirwa tugaya bangana iki icyo cyatuma tukirana bene wacu ikintu hano Bibiri twereka ni ishyari ngo bamugiriye ishyari yendanye namabwira ibyaha bene wacu bagiye bazira natwe tutazakira nazi kugenda babwire niba uzi ko ishyari riri muri wowe mwene wacu ni hane Miriam yatejwe imibembe basaza bibe bamusabira imbabazi ku Mana ariko ya mibembe yarayirwaye tu Imana bategeka ko bamukure mu bandi ajye inyuma ave hagati n'agati mu bandi Imana mu gihano cy'iminsi 7 kandi yasabiye imbabazi bazi ko Mose yasabiye imbabazi Imana ikamwumva baramwinyiga ati nyaboneka amaze kuzira imibembe azira iki ishyari no kuva umukozi w'Imana nabi none inshuti zawe z'umusaraba ko ishyari ryatumaze niba Miriam yazize wagize ishyari none ishyari akaba ryo ritumaze mu murimo w'Imana ririmo ahari hose ririmo mu bavukana ririmo inshuti zawe z'umusaraba ko tudashaka kubira abantu ngo Imana ishyari tukinomera dushaka kubizeza ibitangaza tubabwira ngo Imana yavuze ngo nimwakire ibi n'ibi inshuti zawe z'umusaraba iwo mugishuka wakira hejuru ishyari Yesu mwishaho uzaramba Yesu nyirijuru Mana nukuri mwabantu nigute abantu b'Imana umwana wanyu aratwarinda yenda ukayimuhambira ko umwana w'abandi aratsinda amashuri ukamuroga umwana akaba arapfuye kubera ishyari umugore arashaka yakumvikana n'umugabo wiwe ngo yaramuhaye imiti ishyari gusa tu uko urugo rwawe rukunaniye ukajya kubaregesha ukabatatanya kugira ngo bame baryana iminsi yose ubuzu bwabo ntibugire ibyo ni ishyari umuntu yagura agakamuka kagira ingumba yabyara mukayiramburuza mukayiramburuza bantu b'Imana none iryo shyari turyihana ryari bene wacu turyihana ryari bantu musenga bantu musengera abandi bantu musengera abantu bantu mwigisha bavuga butumwa ko mbona ishyari ryatumaze bene wacu ishyari kaba ryaturangije ari ryatumye Miriam Imana imuteza imibembe ko nta kindi cyaha kindi yarakoze kuko yaragiriye umusaza w'ishyari mwabantu mwe wowe se cyangwa nanjye cyangwa nundi ko dufise ishyari tukaribana mu matorero iryo shyari ko tabwira ngo abantu baryihane ombwira ko igihe uzarabona gutesha utazi umusaraba birabaje n'ukuri ishyari iyo rimaze gukura niryo ribyara uburozi kugira ngo umuntu akwisha cyangwa kwicira umwana habanza ishyari ishyari niryo rigira iyo ryatanguye riragenda rigakura rikabyara abuzukuru n'abuzukuruza none rikaza kuvamo rero ubwicanyira kera uba warengerewe kuko ntubashatse kuryana hakiri kare ngo iryo shyari rikuve ko bantu b'Imana Imana tugireze inshuti z'umusaraba ikindi cyane nyine ndabwiye nyine ngo ishyari ni muryihana aho uri hose inshuti z'umusaraba aho uri hose inshuti z'umusaraba niba ugendana ishyari niba ufite ishyari usenga niba ufite ishyari uvuga tumwe nkanjye niba ufite ishyari umunyamasengesho uri umwicanyi nibihana hakiri kare kujya rero Miriam atakize ibi yavuze z'umusaraba ubaze kuvuga gusa bikuri Imana mu ijuru iza kubana nabo ngo nimune guke imbere yanjye Imana yabwira ukuntu bizagenda kandi n'ukuntu bikora uko mubona bose dukorana siko ngo tuzakorana namwe murazi kwa paseri barimo baramarana abakozi b'Imana barimo baramarana tumushaka ngo uwundi aduzwe tumushaka ngo uwundi mwagira gute kandi mwese muri abakozi b'Imana mwese murayivugira mwese mwaratowe ariko mukagira uwo mugiriye ishyari none iyo mwagize ishyari musenga mukagira ishyari Yesu yagize ngo binezere Imana kurya bitanezereye uyu Miriam avuze kurya ni nkuko ni umwanya rero
itanezerwa n'amashyari tugendana. Imana tugirire neza. Ntabwo Imana inezerewe n'amashyari tugendana. Ntabwo Imana inezerewe nuko ndaza kuvuga butumwa hari umuntu ufite ishyari. Imana izarindinde n'abana banjye kuko si ryiza. Ishyari ni se wabo w'ubwicanyi, ishyari ni nyina w'ubwicanyi kuko niryo ritangura mbere yuko ubwicanyi buza. Umurozi akurogera iki? Akugira ishyari kubwo ikintu runaka. Bantu b'Imana, Yesu nirwa ndira ko bagisha urupfu rubi nazize iki? Bagira icyo ndazize kuzira ko mbonye umukozi w'Imana yihindura iki yabo. Nta kindi cyatumye bagira ishyari. Niba abo babanaga batabazi akaba nta muntu wari bwabivuge ngiye bakuvuga ko mbyadukanye, abo ntabuze ati uyu muteterwa amenye gute ibi bintu abibwiwe n'iki? Bangiriye ishyari rero ntako batagira kandi barasinya nyine. Uraza kuva ujya gusinya ikontara kuzimu ku mukozi w'Imana, kuvuga ijambo gusa ko mbona hano harimo abakozi b'Imana bihinduye ikiyabo bituma abajya kusinya kuzimu zabo umugore w'abadayimoni. Ese wagize ngo byararetse? Reka shahu utazi Imana uko ikora murabimbaza. Ikibazo ariko nta nicyo mubaza ndabata ko na Imana yamumanye gushinga intahe. Hari ibyo ntavuye kuri kamera biteye isoni biteye n'ubwoba. Ariko umuntu turimo twagana nko kwisimu namwiganira ibyo mbamo, ariko njye kubwanye numva ko njye kubwanye kuzana kuri kamera byantera isoni. Wakwimva none hari umukozi w'Imana bagira uko kandi bakavuga Imana ukuri kwamye. Ni Bibiliya barayifise Bibiliya yera irimo ibyanditswe bishya ibyanditswe byera n'ibyanditswe bya kera. Hari ufise Bibiliya hatanditsemo amategeko y'Imana, iby'Imana tuza gukora itatubuza. None ishyari ryatumye Miriyamu harwara imibembe kandi uwo Mose ntibamututse ngo bamuvuge yumva hoya. Ntabwo Imana yonyine niyo yabumvishije. Uzaze umusaraba ibyo uvuga uri mu nzu yawe. Umurozi umwe yarandoze ampambira ku gitanda cyiwe, ni Imana yabivuze si njyewe. Aravuga ngo azana ibyo arahambira ku gitanda cye, aravuga ngo uko igitanda kitanyeganye kitapfa kunyeganyizwa ngo n'ibya Dorokasi ngo ntibizava aho biri. None ko niba yarampambira ku gitanda cyiwe, agahambira imigishange ku gitanda cyiwe, agahambira impano Imana yashyizemo ku gitanda cyiwe, ngo ibyanjye ngo ntibizanyeganyizwe ngo nk'uko igitanda cyiwe gikomeye, akabivuga ari mu nzu mu gitanda cyiwe arimo aratongesera avuga izina ryanjye. None Imana ntiyamwumvishije. Nuko se sizi niba nibyo ndabizi zari musaraba yabikoze uko iby'iwanjye ngo ntibizavaho biri. Uko igitanda cyiwe gikomeye nk'uko n'ibyanjye bizagume bizabe ibigumye kuri njyewe. Uwo nawe yabivuze ari mu gitanda cyiwe, njyewe sinari mpari, ariko Imana yibirye uko uwo muntu yangize. N'ibindi ntavuga biteye ubwoba mw'abantu b'Imana, kandi bikorwa n'umuntu arimo aravuga ubutumwa nk'uko kwanjye. Yego ntajya ku misozi bafite amashingiro yabo, ariko se iyi Bibiliya ushaka kuba kutazamucira urubanza naho Imana itamushyiramo imibembe buno hari igihe azabemba. Imana tubabarire ko iki tutandigiye cyane kandi turifise. Mbega ndimo ndavuga ubutumwa hari amahandi ndimo ndakora shitazi musaraba, ariko mujye mumenya ngo iyo bavugiye Imana neza ukayikora neza Imana irahemba. Tuzazi musaraba byo mukorera Imana mubivanye ku mutima. Ashaka kwitajya kwivugira uri umukene utagira ibyo urya utagira ibyo wambara, nawe Imana ikazakugaburira ukanahimba bikanakunanira. Ashaka gutangira kuvuga ubutumwa ufise ipantaro imwe yaracuye
ejo bareka kwambika amakoti n'amakaruvani inshuti z'umusaraba. Imana yo ivugiye neza mukuri no mu mpwemu. Imana iratwambika, Imana ikadutunga, n'abapfakazi ikabatungira abana, ikatukora byose ibyo umugabo yakadukoreye. Mwego mukorwa n'abagabo banyu. Natwe Imana ibidukorera. Ariko wayivuze neza ukayemanga mukuri kwamye, Imana irahemba inshuti z'umusaraba. Hano umenga ngo ntakazi ifise, umenga ngo ntacyo ndimo ndakora. Ako niba ndakubwira ngo niwihane ishyari aho cyane nakoze n'ijuru yanyandikiye. Imana tugire neza bantu b'Imana. Bareke bajya Imana nukuri ajya bagira ikimazi. Guharura 12 mumenye icyaha Miriyamu yakoze cyari kishyari, arakizira. Imana imuteze imibembe, bamara iminsi 7 urugendo barusubitse kubwuko Imana yamaye igihano ngo bamute ingi inyuma y'abandi. Abanza amara iminsi 7 abembye. Aho rero ngo Imana mugira imbabazi mwabantu mwe. Imbabazi z'Imana, Imana yababara nkuko abantu babarira. Hari ibyo adukora yewe ikatubabarira, ariko n'ingaruka z'icyaha ikazishyiraho. Kavuga ko umuntu nakubabariye imbabazi nazo guhaye, ariko none ingaruka nayo ntibure ijyaho ibyo mumvike rero. None ntibarabasaba imbabazi, ariko tohoya nabanza agende iyo mibembe muriko. Imana tugire neza. Niba ibyo ukora byose inshuti z'umusaraba aho uri hose, Imana itaragushyira imibembe, Imana itarakwica. Hari byinshi Imana igareka tukabivamo tukabisaziramo, ariko urya munsi w'imperuka ndakora tuzaboroka. Mana yacu iri mu ijuru, Mana y'Isaka na Yakobo, kamana ubutumwa Mana byo bugira abantu kimaze Imana, byo bugenda Mana bugira Mana imahanga yose, cyane cyane kumva Mana urumwe mvuga. Mana yenda Mana ubisha amajambo Mana. Pembushya rero by'abantu Mana n'abajyantu bajyankurikirana. Ibintu byose Kristo umwami wacu, amen.